mujye guhera muri Rayon Sport rwose ntimugire ikibazo. Tubanza muri club license. Turaje tubice mu turaje. Amasaha twahanye. Reka dukure mu nzira ibi bya Jean Fidèle kugira ngo bidatinda. Haye twumvira ijambo ntabwo nugaruka kubikura mu nzira. Reka tumwumve twumve cyari kubwira butumwa habareyo. Bari nabagiyihuye ajanye nabo na mamodoka bajanye nayo n'abareyo bose muri rusange hanyuma Jire rwose turata tumutera kama Bishop ari byaracyinganiza. Reka twumve rero Jean Fidèle cyo avuga mbere tumenye ko na stade amahoro yemerewe kuzakirirwa imikino nabyo ntabwo turabimenye ariko turabizi nabyo bizo bimenye warabibonyeshejwe reka twumve ngo n'umukino w'ikisi wakinirwaho cyane reka twumve rero icyo Jean Fidèle wa Yezu avuga ngaha rumeze rutse kugira ihuye uru rugendo n'urugendo twateguye umuryango wa Rayon Sport nk'uko mubizi ni umuryango ubundi ujya mu bikorwa bya siporo cyane cyane umupira w'amaguru ariko mbere y'uko dukina umupira mbere y'uko dukora ibikorwa bya siporo turi abanyarwanda ni ukuvuga ko dufite uburenganzira nk'abandi banyarwanda ari ubwo gutora ari ubwo gutorwa ari ubwo ubundi burenganzira bundi rero muri iki gikorwa nk'uko mubizi perezida wa repubulika y'u rwanda umukandida wa fpr inkotanyi paul kagame akaba ari n'umukunzi wa Rayon Sport by'umwihariko bigaragazwa n'uko yagiye aduha imodoka tugira inama dukunda natwe rero nk'umuntu umuyobozi wagejeje igihugu aho kigeze ubu ngubu bahagaritse jenoside akayobora igihugu kikaba kigeze aha tukaba twishimye tukaba dukorera siporo mu gihugu twishimiye natwe twafashe icyemezo cyo kumushyigikira no kumwamamaza aho agenda yiyamamaza hose muri iki gihugu impamvu y'urwo rugendo niyo ngiyo ubwo tukaba tugiye mu majyepfo Huye tuzakomeza n'ahandi kubera iki muhereye Huye kubera iki umwihariko w'Huye ni uwuhe umwihariko w'Huye muzi ko umuryango wa Rayon Sport wavukiye Nyanza mu karere ka Nyanza akaba rero Huye ariho haza gukoranira abaturage ba Nyanza ba Gisagara n'aba Huye ubundi twajyaga tubikorera i Nyanza haramutse habaye site yo kwiyamamaza ariko ubu twabikoreye Huye tuzakomeza n'ahandi muri iyi minsi ikurikiraho niba mwamaze nda kubona imibare neza muhagurukanye abafana bangana iki mu mujyi wa Kigali kuko twabona amabisi menshi hari n'abandi muri zo kugenda mufata mu nzira barangana iki ku buryo muri buze guhura i Huye baraza kurenga 500 kuko izi modoka zirarenga 10-11 hari iz'abantu ku giti cyabo hari abandi tuza gusanga i Muhanga Ruhango ndetse na Huye ni amafani karabu ugereranije rero turaza kuba tuyingayinga 500 aha rakoze rero wa Yezu Jean Fidèle ndetse na bandi ba Rayon Sport bajyanye abo 500 ubwo hari nabo basangayo ubwo twizere ko kibivuka amajyepfo bantu bo majyepfo bose bakunda Rayon Sport n'umwe kivuko ubwo MC wabo ntabera kirera oya reka umupira wacu nibyo duhora tuvuga umupira wacu ni leta ni leta iyo ikipe ihuye n'ibibazo ahijya gukomanga nta handi ni muri leta harabyivugiye ati iyo Rayon Sport twahuye n'ibibazo atugira inama duhita twibuka ko n'ubundi bari mu madidane bakibaza umukuru w'igihugu yohereza intumwa kujya kubakemura ibibazo iyi ndavuga Yusta Kaitesi iyo modoka yarayibahaye muri 2023 ndumva ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye agenda afashamo umupira w'amaguru byanze kunze bigenda byerekana Rayon Sport Jean Fidèle ati ntabamukura bitegure yigeze kuba hakayas ati uyu ni umukunzi wa Rayon Sport ati nyakwa perezida repubulika ni umukunzi wa Rayon Sport namukura nyine nuko n'umukunzi w'amakipe yose buri abareba mu mboni z'amakipe ahubwo abayobozi b'amakipe bakabaye babibyaza umusaruro bakomeza nyine bamwiyegereza niba ariko nabivuga bamwereka ko amakipe yabo nayo aba muzirikana ariko bakanamwereka ko ababaye nyine none ndavuga ko izo kipe zibabaye zitameze neza nta wageze ibwami ngo ave yamabuka yicwe n'inzara cyangwa inyota ahubwo hari umuntu ugera yaki navuga iki mugenza kajya kuryongora uvuga ibitekerezo undi wagiye gutira imfizi akakomeza kuryongora haza undi
Wandi gicho cyangwa n'umukuru w'igihugu akunda kuvuga ati rasa kunego shire kubwira ibyo cyaka kubwira ibyo gushima yego bari byiza ariko n'ero rasa kunego kujya udukomeze twiyubake twubaka urwanda twifuza ubwo rero ayo makipe wa mugana teranira aho ngaho ariko cyane amenye ubwenge rwose burya abana cakuri MC rwose ku Rwanda akamubwira ati kagobekemo kagobekemo dore nicyo cyatuzanye wagize ngo MC yabura kwagobekama kajambo wakamubwiye nibyabura aha ubwo rero ngayo nguko nibyo nabakorode rwose mo nabwo bikaba abanyabisigo abanyabisigo iyo bavuga bagiye ibwami iyo yabaga hari akantu ashaka kugeza ku mwami hari ukuntu yakagobekaga mu gisigo umwami nawe akakumva akagira gute agahita niba ari nka wenda ashaka gu akahireba ukuntu abigobekamo inka igataha iwe wanyiri igisigo na MC rebuye wambwira akakanagamo burya hari icyo bishobora gutanga okay tu Leon Das reka ari we meraho Leon Das mu introduction yatubwiraga ati Leon Sport yamaganye ndavuga iti ti dore mwaduhaye abakinnyi muradupfunyikira abantu bamwe badushinja kuba tutazi umupira bati tugirwa inama mbi tishati dore ko mwigenje noneho umupira natwe imyaka tumazemo ntabwo turi bwumvizo inama zanyu zidasobanutse ngaho ngo saruwe ngo yahembwe ngo yahembwe ngo urumva ngo Jafide ngo haramubwiye bati Jafide ati oya baramubwiye bati Jafide se wari umushyitsi mukuru ati yego nariwe rwose ati none se umukinnyi wahaye igihembo ni wamwibone se wowe wagitanze ati wahemba amejuwere se ukumva atari amejuwere nyine bati uri ukuntu ari ibisambo barabubaze baravuga ati rero reka dutumire Jean Fidele kandi osariwe niwe turatora ko yitwaye neza bati niwe uwo Jean Fidele niwe uri buhi igihembo nde osariwe batugura namara kukimuha turete tumupfunda mu bigambo gute wahemba meyeri jueri n'umuguri n'umuguri ubwo rero Jean Fidele ibyo ariko nange nari namaze ku nari navuze ko ninumva bamaze ngo kumusinyisha ariko burya Jean Fidele cyo mukundira buri muntu wese aramwumva burya ni umugabo burya bigitekerezo byose rero ndasura byakira ariko ukabigosora yari yagosoye cyangwa nuko abantu bataragosora yaratagosora ariko ku makuru ahari burya urabona ibintu by'umupira ntabwo abisesengura cyane wenda nk'ubandi ngo babigiyemo ngo ubu ngafite karite urumva yaramubonaga babanye muri sezo ya nyuma twari icy'amahoro araza kuri tebo mu nama za rokiritoma n'abakozi atosaruwe muramutekereza iki bose amadokima baterera hejuru baravuga bati twari ihanganye bya twagiye kera na kare batoya bati perezida ntibishoboka rwose Jean Fidele turakubaha turavuze turaceceka ariko ubu turihangana tuvuge ariko urumva nawe nk'umuyobozi abagira ngo yumve ibitekerezo cy'abantu aragosora umuyobozi aragosora hariya hose nari no gukena n'ibitekerezo aha Jean Fidele ubwo arababwira ati ariko ari umukinnyi twabanye muramushinja iki hari nta kibazo cyihariye mufitanye batiza perezida twagirana ikibazo ngewe kanaka buri wese akivuga ati umwe babiri batatu bane batanu twakwanga uyu mukinnyi bati tubabarira iryo jambo ahubwo watagira n'aho rigera hose ari watagira umwe abantu bakatunyuzamo ijisho uretse ko n'ubundi twatwagiye namaze kuri bamuzi rwose amagambo ye aba ari make cyane arabumva ati ndabumvise yumva nabo bakorana ariko se ntacyo mupfa aragenda aragenda arigendera inama irarangira abantu hari muri Rayon Sport abakozi baravuga bati tumuretse n'ubundi niwe perezida niho konfirime hari igihe yamugura abakozi bajya ku mpande zose batekereza baracukumbura bamenye uri gushaka kumujyana muri reyo hari uri kumuhihibikanira kabiri n'inshuti na bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport yongeramo kumugarura kuko yayihozemo abakozi baratangatanga baravuga bati nyaboneka bashaka n'abajyanama ba perezida cyangwa se bakunda kuganiriza bati nyaboneka perezida nakubaza kurosa ruwe wamaganire ku rutubabarire ariko n'abandi ni rwose nicyo bahurizagaho uretse uwo muntu umwe washaka kumugarura
abandi bose bakoze abakoze baravuga bati nyabuneka nyabuneka tubwirije Jean Federico uyu mukinyi ntakigendana ntashoboye ko baragiye baramubeshyuramo na Jean Fidèle baramubwira bati muri Kigali twaye neza bakabeshya statistics bati n'ubutari n'ubutari wagiye bati afite assist ati buryo umukinyi wa hagati areberwa ku assist ati ntabitego byaje bivugwa assist ati kindi arimo arakora cyane ati iyi mikino y'agaciro akoze cyane bagati wa mugani ubu ni wasanga ari ryabuye tutitayeho cyangwa yaravuga ati hari abantu bamaze iminsi banduhiraho wenda hari nimugura kuduhira bamutumiye wowe bamugira ati icyo nacyo twagiye birushanwa ryacura umushitsi mukuru icyo nacyo twagiye hageze bajya gutanga ibihembo tumukinyi witwaye neza muri rushanwa oya none ndabura urumva umuntu uri gushakira umukinyi soko wabeshya ibintu yese kujya atatumyeho Richard Karasira ngo Colonel Richard Karasira ngo rebe iryo rushanwa ngo natange n'igihembo hanyuma bagura umukinyi bamupfuri kape Richard yagura umukinyi bamupfuri kape ahubwo buryo Jean Fidèle yabahaye umwanya nge nako nakanenge nako nakanenge rwose nako nakanenge nanabibwiye mutanzaje ntiramikino byabe kandi biraninge nibintu nibyabasaza nibyo kucyumwe ntabwo ari imikino ikipe yagurira mu wareba mu mukinyi ntabwo ari imikino wareba mu mukinyi uri ikipe ishaka kuvuga ngo ngende guhatanira igikombe n'ikipe n'iyindi Rayon Sports ayo makosa ari ya yakoze kuri cyakoze wenda zino kipe ziba zikeneye zivuga ziti ngewe nubundi ndagenda ntamuhazi n'ugutoragura genda kure ikinyamahanga kibunza ntoragura igikinyi kibunza igitegenza nkuko yamutegeye mu kinyo muri champion mu kinyo muri champion burya nareyo tuvuga na kwewe kibunza utakize ariko saruze oya witwaye nabi umufite akitwara nabi no muri Kigali ariko se Faustin iyo bamugura we ku mutima wawe ari gukora nk'iki nge narakivuze nani navuze ko mfata isabune n'amazi nkakaraba neza bwose wafashe icyo cyemezo nari nabanze kugifata wari gukaraba ndese gira gutya wari gukaraba iki abagura abagurira abayobozi bose ba Rayon Sports nkahita ngira gutya nkahita ntagira imitekerereze mishya nanjye nakubeshye hari umirongo wa Rayon Sports ngiye myinshi ndanayemera kuko duhurizaho ugiye mba mvuga na mikoro burya nayo ni imbogamizi ni imbogamizi ariko ariko bikavugwa ngo ubeshye umwaka umwe ibiri itatu ine nishuro none bakakubeshya ku mukinyi bigaragara aha nanjye nari ku rewa nari kubadirika ariko icyo nkundira umuyobozi Jean Fidèle nuko nicyo nkubwiye kumva ibitekerezo wenda nubwo iyo rumu nayo itari ikeneye hari ikintu utanaganira burya hari ikintu utajya guciririkanya hari imvugo ikoreshwa ariko mu mbabare ntabwo nyivuga ngo nyumvikanishe hari rya ritinde gasani mukunda ngo niba ryo risubira ku bintu byari byavuyeho nibyora genda kubitubangura bizi ibyo nabyo mbisesenguye cya seka ryongo na gusubira ibintu wapfuyeho bitafututse bitagira yafata icyemezo nk'icyo ajye ukona nabyumva nta nama z'umuntu afite background ihe mu mupira nari yohora na mu ahore ni mvune zihoraho oya nta nubwo nge mvugo usaruwa abo bajyanama uwo mujyanama uwo muntu uguhosaruwa ubundi we n'umunyamupira n'ikipe imwe ebyiri eshatu enye mu mwese mukamuha agaciro avuga uti umupira wacu nawo hari abafite umuti hari aya ntabwo se ubuntu uryongora yagiye ntabwo nzi kuryongora imbere y'abaperezida guhakirizwa se nkarekana yee sanga araguhamagara buri kanya kubwira udukuru kubwira abakinnyi kubwira uburyo abakozi bawe bakora urumva kuko arabwira ati buriya mu bakozi bawe urabona nimo bashatse kumwaka kitu kidogo burya njyewe rero reka nkubwize ukuri ndabakozi nubwo ariko ijambo baba barifite twakwicara tukabwira perezida muri izo nama duhuriramo tutamagana umuntu uyu muntu kuko ibihari abenshi ntibanamwemere baravuga bati uyu muntu ni gute perezida mwizera cyane cyangwa se arinjira mu ikipe agashaka kuba yagira n'ibitekerezo ashyiramo n'abo ba prince buri gihe n'abandi bose agataka akakubwira ati aba n'imyaka akakuzanira abakinnyi kumuha umwanya ibyo uvuga iyo umuntu aburya akubwira amagambo menshi iyo umuntu aguhamagara buri munota birangira hari igihe wemeye ibintu akubwira iyo umuhaye umwanya ariko oya umuntu iyo umuhaye umwanya agahura n'umushyushyushyushyu arakurangira nyiragufite agushakira sitore n'ahantu wicaye ariko umugani wa rero nidasi ni imiti none se wajya muri polisi ukajya muri aperi ukajya muri gorira ukajya mu bayibwa none se wapfa birakitse yibereho
ubwo nibyo yari ko nabwo ibyo rero ni icyo tuvuga byo ibyo byica makipe none subu kumva ibaze ni minota ya radio uba na Jean Fidèle niyo nama wakoze uganira kurusa ndakubwiye ngo nta ntacyo icyo se sigiye gipfuye ubusa cyuho nzaho umuntu wese ushaka guhemuri guhemukira ikipe runaka cyane cyane none nk'izi ziba zishakisha na Jean Fidèle nashaka za bari muri umuna wanje abari mukuru wanje abari papa wanje abari umunyamakuru mugenzi wanje nta wantera ubwoba mbona ibyaganisha mikipe atari byiza osariwe oya jewe ari no kuvuga ndi no kuba ngo mazataka ikipe nashaka yamvuga nabi ndabona ndi umuyobozi w'ikipe navuga nti nushaka agenda uvuga ibyo ushaka ngenda ubaka ikipe ikomeye ushaka unuka mu gitondo na nimugoroba uriya na kenisi ngo nawe yatumiwe ngo niwe wakuye wa mukipe udodora uriya yasinyishije kumi nawe yari arimo ngo na perezida rero amakuru nkuye ndani yari yatumiwe nawe baje kumwereka abakinnyi araza ahita ashima usaruwe nta nubwo ngira ngo perezida yibukaga ko yakinyiwe cyangwa wamugannye yibukaga ntabyo yibukaga ati uyu mukinnyi mushobora kuba mfitanye ikibazo namwe ko namubonye nkabona uburyo acenga bamuhagira mwavugaga ahubwo arababwira ati ashobora kuba yaragiye hari ibibazo mufitanye namwe nyine ariko ntabwo yavuze ngo ni mushya ni mushya yabonaga nk'umukinnyi mushya agiye kurokita gifaru gishyashya gusa wowe none abantu reka bari icyo mwibwirira perezida umutangazaji abereho nidasi abe kanaka umva nkubwire leonida Jean Fidèle nihagira umunyamakuru abereho nidasi abe mutangazaji abe Faustino uzugushyiraho amagambo ngo Rayon Sports ngo tujye kuyubaka ngo irakomeye ngo nzajya kuri radio ngo nyivuge gutya na gutya uwo mwanya wihorere ubakana ikipe n'abatekinisiye wahisemo n'abandi ajya ngo kukuvugisha uko koresha terime ya nyayo ukuduhiraho ndazi nkaretse kwicimira ati yabana wowe mugati se ahubwo tureke twa turi kwaguranwe kw'amakipe yibwa anicwa erega natwe biratwica none si bibaze ibaze iminota dufata tuvuga kuri osaruwe na kipe nimwe mushaka ngo ni no sport mushaka cyangwa n'uyu kabange ni ukuyaje kabange se kabange yagize amahirwe oya ntawe yigeze ahurira na Rayon Sports wenda niyo tolerance ngira ariko natangiye kwibaza niba abonye abareyo ko bamaze kugera hariya ihuye bameze neza katuhande twamagane barahari bameze neza ariko nyine bizaba hita ziri kwibuka ariko mutangaza ndagukemanga nawe ushobora kumfatanyije wifatanyije n'iri tsinda ntabwo narifatanyije nabyo gihe ko umuntu ajya kuvuga ngo yangoje ngo cecekacece kandi nyine wabaretse abantu mu minsi ishize yabikoraga muri aperi ukadoga bakoze kuwarisiyo mwakoze kuwarisiyo oya ko yabikoraga muri aperi ukamagana aperi se ngeze byamagana mfamfa nabwo ati umuntu mureke yiri mu bwati waramaganye uramutse ngewe uti ndanarakaye uti musigaye muze urarakara cyane ariko navugaga abandi kandi koko wari ikipe niye kandi koko warikangariye mbona byaragize umusaruro yabonye umusaruro byabyaye warikangariye rwose naratangatanze niba witangatanga warikangariye mbona byaragize umusaruro kuko muri aperi bigaragara ko noneho usigaye ugenda ukikijwe ariko rero Rayon Sports kugira ngo wamugane wawe ntimuyibishe muyizane aba bakinnyi rwose niyitegure perezida w'amakipe ni Jean Fidèle tuvuze ariko n'abandi abo ba kenisi iriya puresha yawe ejo zagaruka umuntu akubeshya Jean Fidèle ejo puresha yawe zagaruka uwo muntu yakinnye uwuhe yatoje iyihe ejo puresha yawe uyu munsi wagiye kwamamaza umukandida sinshaka kuzana muri operasiyo yawe ejo puresha yawe ufite sibyo tuzayiganiraho ariko reka gushukwa n'aba bantu sibyo niba uri umugabo uvuga ngo ngiye gukora ibi n'ibi niba ntekereza bitekereze nkawe Jean Fidèle reka kukumva amabwire y'abantu oya nabo mukorana cyangwa ugishe n'amabakore n'abandi bayobozi b'amakipe bivuganje nabo n'abakipe b'amakipe kuko nk'ubu ngubu uzaba ugeze nibanza kubona akabageti baratangira guhamagara sibyo ngo mwabonye wamukinyira kandi ufite ahandi ngo uzi ukuntu runaka yakinaga ubu leonida nezere ko ibyo bintu utigeze ubikora muri kivu uwitwa hagiye abantu uhamagara perezida w'ikipe ati hari umukinnyi mwiza ibyo ubunahe mu kiki ureka no mu makipe no muri kino muri kino muri kino muri kino muri kivu no muri yewe n'umukinnyi asabira ni tesite umuperezida uvuga ko namurangiye umukinnyi azaza nshinje hano
Ariko wa mumurangiye wambonye ari mwiza yafashe. Ariko murangiye ntenge murangiye yafashe ikipe. Nta komisiyo y'idirokritoma bafite. Yafashe ikipe. Oya ndabaza. Komisiyo nyine nabo baragira inama n'abanyamakuru nyine. Nabo ni duru umunyamakuru icyo wavuga. Wavuga utuye umukinnyi afite ibigwi wenda yakiniye. TS Galaxy muri Afrika y'Epfo akora ibi nibe atwaye igikombe hanaha uyu yakoze. Ni nkuko twasoma. Sabiwe yakiniye ana 20 yanuza na Nigeria. Oya wijya muri ibyo bya kera. Ni nko wijya kure ni nkuko twasomaga iby'abejo bape. Muri za Shanti Koto. Ariko osariwe muri AS Kigali y'umwaka ushize yakoze iki? Nicyo ndiye. Uretse kugamba banira AS Kigali ku mukino bakinaga na Etoile de l'Est ako kagambane kunda kazi noneho n'arakubita ayirwanira nasesengura ko yabidirinze nubwo Etoile de l'Est nyine byarangiye hariya si wa manager niho Etoile ariko sibyo ngibyo byo noneho yakana nyine ndakareka no Alex nagaruho sinzi nyirawo cyangwa no wa manager wa wundisha oya hanyuma ntago ari muri koalisiyo y'aba Nigeria muri AS Kigali ni iki yakoze muri ya Lyon Sport yari yararimo ariko yari yarushanwa agaciro kacu yacenze abana ba Omed match agenda cyane wagarutse muri byandi bya byo gushaka kuri Lyon Sport ipfa ntago ari gupfa ariko zipfuye ngendago nayitsengera gupfa rwose none se ariko sariwe nange sinambashimira nuko rero ariko niba baraze bakabacurika nyine ibisambo nyine yurangaye birakwiba ariko niba barafatiranye hafi bakamufata akazi kawo nako kugira gute kwamagana ibisambo nuko rero amagana cyaha tesha nindi chipi ariyo yose atagira ubwo rero osariwe nyine nako byakunze mwirinde izo telefone kenisi rwose kugura umukinnyi ngo bamubwiye niba ari na chairman ejo kaperi yumenya yarirukanye ibyo bisambo kaperi yashize ku ruhande yarirukanye yashize ku ruhande umuntu uzayibeshyera manager nakubwiye abantu bagiye bagenda abo bagiyeho ababo barahombye bamwe sibyo aba manager mwenyewe scouting na vice president nibo bemejwe ntangiye kubagarukira cya kintu cy'ubushuti bw'abanyamakuru n'aba president babice niba bice nabo ndimo ndabagarukira nabo ejo numvise umuntu itaka iminsi igenda yigisha mukanya president ni wowe ni yo wowe nari yuve nari wamugani wanyu president n'uwo urabwira apeli ngo ngiterure rishari mushire mu birere arishari abita abandi bamukuru bafatanya nawe muri apeli ngani wa force president n'uwo numwe ni w'igihugu na bindi cyo apere gacera na Alex Kagame yigeze kuri tubi uhamagara president ngo yewe ngwereka ngo uzu buryo uti ahantu hose reka nkubwire ahantu hose uzumva umuntu akwita president oya umuntu muri uyu mwuga wacu ari gusingiza umuntu runaka ukumva ari kumuhata ibisingizo menya kugo harimo akantu ubu nanjye ni naka kamarade uzavuga ko mutangazaji abikomoje ngo bafana ba pl ngo muteruye chairman uramuteruye cyane yakoze yabiri igikombe ya agaze amafaranga ni uyarokora wenyine hari abantu muri board ya pl bicara bakemeza ibintu waka bakamubwira ati genda nka chairman w'ikipe uciye mu bikorwa sibyo uraterura umuntu umwe transfer baziterurira umuntu oya nyine nyine yagwiraga ariko asanga abantu barakabya ngo uyu mugabo mbonaganiye nawe urumva ngo numva icyerekezo icyerekezo cye ni icyo wenyine ni guterura president ni ibintu byikora nikora kubyishimo ku kibuga ntabwo ari umuntu ahatiriza ahatiriza ajya kubusoma ngo runaka ubwizo kipe zose twazibwiye zaba za gasogi yaba za leyo zaba za kiyovu yaba za AS Kigali yego cyane cyane muri uyu mwuga wacu ba Juvenal nka kwa kuri twabavuga babasinyiza ngo papa rawo ngo Bernard Tapie ukumba ari gutiri kwa amazina ngo Jean Fideli abagiye kwibwa president utaraboneka wakataraboneka ngo menya ko ahantu harimo kantu ka kitu kidogo ka kitu kidogo so hanyuma rero ni Lyon Sport ubwo osaruwe rwose yanyomoje urumva giti wapi umunsi wejo nibwo none ngo bari bwongere kugaruka ku baragaruka ku isoko urumva ino weekend ishobora kurangira hari akantu bakoze ariko kuwa mbere w'igitaha baramanuka n'umukinnyi Rondas w'ibihumbi biri hejuru ya 35 ushobora guhemba 3,000 by'idolari oya umushahara wa 3,000 barawuhemba abakinnyi 3,000 ubwo ni 900 mu byo batangaza ngo ijambo rya Rayon Sport riratangira kuvugwa kubera kuwa mbere w'icyumweru gitaha nayo ngo yababaye ngo yikoze mu rwanda avuga ati ibi bintu muzanye amafaranga se ibyo ntabwo nzabayacukura ubu noneho ni njye naracecetse umufatanyabikorwa yarantengushye
niba nibyo nibazaga niba yaratanze muri iki gikombe cy'isi cyapfubye ariko arantengukije nari nzi ko yatanga Rayon Sports yakaba yaraguze n'abakinnyi ariko ubwo niba noneho abo batatu bari buze nuko uko byagenda kose ubwo wenda hari promesse iyo uwo mufatanye ibikorwa yabahaye kuko nonese hari ahandi bayakura ahandi nyine yasinze abaye kwegeye bambwiye ngo tugiye kwereka abantu ko natwe tuje mu rugamba ati umuntu yaguze turabirona Jean Fidel ngo yagizemo n'ubwoba aravuga ati ibintu byahinduye indi sura ubwo rero nuko uzaza ejo tukabiganiraho nabyo se nyine azatanga ibyo adafite rega niki nibaze nyine ariko bazavuze ndi kwari turi kumwe oya ngo amafaranga barayizeye kandi hari abakinnyi rwose batatu bagomba kuza wing umwe babiri n'umwataka urumva nubundi duhora tuvuga ko hari abagiye kuza bikarangira bataje tuzabibara byabaye ariko bo uko batangaza rwose gahunda ihari ngo hari abakinnyi bari buhembwe n'umushahara w'ibihumbi bitatu niyo menshi ariko niyo ya nyuma niyo menshi rwose ariko ngo bazayahembwa.